Nabasuhuje cyane, nitwa Niyigena Manasi. Bakunzi banjye, bakunzi ba Gospel Site, mbifurije kugubwa neza muri uyu mwaka dutangiye wa 2026, eh? So ndabakunda cyane, murakagira Imana, amatwi ari ku ruhimbi, uze kugira umunsi mwiza. Ikindi, ubane n'inshuti zawe neza, mudashamirana, usabane n'ababyeyi bawe neza, nawe ubwawe uzibane neza. Hari uburyo umuntu ajya yibangamira, utazibangamira, uziha icyo ushaka kandi uzagenda uko ubushobozi bwawe bungana. Ikindi nababwira, ndabakunda cyane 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 cyane. Mba numva nabaha byose ibyo mfite byose, ariko ntabwo byashoboka, mwese ntabwo byabakwira. So abashimiye cyane, mukomeze kugira ibihe byiza. Ubonye iyi video, unsurije inshuti yawe n'uwo tuziranye. Imana ibahereze umugisha mwese, ndabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza. Ikiyongeyeho, mukomeze gukurikira Gospel.